Byamukankaka Julienne wivuganye umutari Emmanuel uzaba kiriho ha ukuri kuragenda ku sano kugaragara buhoro buhoro kugira tudondozaho tudondozaho birashyira bimenyekane ngo yaba yari abutesida ikindi kandi ngo mutari ngashobora kuba uriya mugore ramuketse ko nganaryamana n'umukobwa we ha biteye isoni n'agahinda. Nta kindi rero tubasaba mukomeze mujye murebe ikoro dufite ku Novo TV Rwanda online, hariho filime nyinshi, hariho inzenya, hariho inkuru tugenda tubageza nk'izi zose. Uburyo tubasaba no gukora subscribe, like ndetse na share mukaziha abandi kugira ngo Novo TV Rwanda izamuke kandi ikomeze ibagezeho ibikorwa byabo byinshi. Muri kumwe n'umukunzi wanyu Nzevo. Reka rero inkuru tubavire umuzingo. Twababwiye ubushize ko uyu Julienne witwa Mama Fiston yivuganye uriya mutari Emmanuel, ariko kugeza n'iki gihe twese turamenya neza imvu n'imvano uburyo yamwishe cyamuhoye kuba yamwishe bwo yaramwishe, ariko se yaba yaramuhoye iki. Twegere rero abaturanyi baho batubwira ko byagenze mu masaha y'ijoro, muzi ko imvura irimo kugwa iramaze kugenza makeya. Abaturanyi bumvise uriya Emmanuel ataka, urumva y'imvura igwa ntago abantu bumva ariko n'uhimaze kugenza makeya bumvise umuntu ataka baragenda barakomanga bakumva Emmanuel ataka nyine. Yaje kugera noneho uriya Julienne araza arabakingurira. Abakinguriye yakinguriye uwitwa Moise ndetse na mukuru we, basanga umugore afite amaraso menshi ku ntoki. Bati bite undati we atereka ngende, ati umugabo yaje kumfata ku ngufu atari ko mbashije kumucika. Abereka agasiba yari afite mu kiganza ngo yamukebye, bati nawe wajya ufite amaraso angana gutyo ushobora kubesha umuntu. Aba ngo yangu ntabwo yamwishe ngo ariko ngo namukayigendere. Baramwangira nibwo binjiye mu nzu basanga umugabo ari mu maraso hose, kuri ntago yiri bavuga ngo yatemagwa hangabye yageze gukira kwabonaga imitsi yo kukaboko ariyo yakebaguye ijya ku kiganza nyine yingi umuzwe isora na maraso menshi cyane ngo yamukire byembye kugira kaboko yashaka kuvana ikiganza. Umugore wamubuza kuva aho ngaho babaratabaje abaganga bahageze nibo bamurebye nyine basanga ibikomere ahantu hose mu mugongo mwijosi muntu uza mu awita mu byazi mwibondo gesera mubazi bimwe bitabaho gusa ariko izo nzego z'umutekano zitabara urumva n'abaganga baza nyine na polisi. Umugabo yari akiri muzima yari akivuga ababwira ko afite ikofi yahitaye inyuma ahantu ngo niba ari ku kidomoro ahagana inyuma bivuga ko bashobora kuba bararwanaye n'amafaranga. Ababwira nyine ko yishwe agiye gupfa ariko ngo yishwe na Mama Fiston n'uwo mugore. Akava se uyu mugore namwibashije wenyine, bibaza uburyo uriya mugore yafata umugabo akamwifasha akamwicara akagende kandi ari wenyine. Ariko icyagaragaye nyine niwe wari wenyine, nta wundi wari urimo, ahubwo akaba yaramufatanyije n'iki n'inzoga. Uwo munzu arimo amacupa menshi y'inzoga. Uwo mugore kandi tubibuze ko ngo ntanywa inzoga, bishobora ko izo nzoga za mitsi zari ziri aho ngaho n'umugabo wari wazinyweye ndetse n'izi twita ibyuma. Urabona izi nzoga z'ibyuma bita ibyuma nyine n'uturikeri abantu bakunda kunywa. Ubwo rero yamufatanyije wenda n'izo nzoga. Ikindi kandi twabibabwiye n'umugore ushize wari amaze no kuryamana, urumva ntabwo umugabo yari yizeye ko uwo mugore yamwica baryamanye. Wenda yamufatanyije n'ako kayoga nyine n'umunaniro n'iki pare ko n'umugabo bwari amaze gusinziramo gakeya agakango karimo atemagurwa. Aha rero niho ruzingiye twibaza ngo kumwica kugira ngo usanyire n'umuntu muryamane uze witwaje n'icyuma byagenze bite. Amakuru tuvana mu baturanyi baho ngaho kwa Manuel rero nuko uwo mugore icyuma kivanye aho ku muhanda yarakiguze, ashobora kuba yarakiguze ndetse ngari kumwe n'umwana we kuko abana bavuga ko icyuma yagiye agifite, urumva yari yakiguze ku muhanda bakiguze harazwe mu gasantere aho ngaho. Kugira ngo rero we yabeshye ko Manuel yamuhamagaye ngo aze hari ubutumwa bumufitiye wumva byarukubeshya, ariko rero kugira ngo azamuke ajye kwa Manuel yitwaje cyuma urumva umugambi wo kumwica yari awusanganywe, muti byaba byaratewe n'iki. Nkuko tubibwirwa rero na bamwe mu baturanyi aho ngaho, ubundi uyu Julienne yari amaze igihe
atabana sino no twita kutabana n'umugabo neza cyangwa se anamusuzugura nagira gute kuko yari amaze igihe ari inshoreke ya Manuel bari bamaranye igihe muzi ko nyine ngo yamubwiraga ko azamujyana muri Uganda bazajya kwibera muri Uganda bagacika umugabo umwe agacika umugore undi agacika umugabo bakajya kwibanira ariko byo ntibyaje gukunda kuko Manuel amaze gutombora amafaranga ko twababwiye ubushize mu kibina yabwiye umugabo ko ntashobora kujya kora amafaranga amwe yari yahereje n'umuryango we iburasirazuba ariko ntago ariyo nsirire yo kugira ngo amwice amakuru adafite ivumbi na rikeye twaje kumenya kandi wa mugande abantu kavuga ati niba ari ukwemeze koko uriya mugore afite cyangwa se umujinya aho wavuye haba ari aho yaba afite rwose kugira rezo yo kwica umuntu ntago ariyo ariko kuba yaramwishe aho byavuye haba humvikana twongere tubibutse kore subscribe like ndetse na share kugira ngo ibikorwa byacu byaguke tugire umuryango wagutse inkuru nk'izi ngizi aho muzibona mujye mutubwira ni kuri 0782 20 61 916 0782 20 61 916 kugira ngo inkuru tuzikusanye tuzigeze ku Banyarwanda zikiri inkuru zitari zaba amateka uriya mugore rero bavuga ko uriya mugabo Manuel ngo yaba yaramwanduje agakoko gatera sida yamwanduje virusi yamwanduje virusi itera sida ariko virusi kwandura ntabwo ari wenyine waba wanduye ntabwo ariho yagira ate icyo cyatuma amwica muti ikindi cyaba cyatumye rero ashaka kumwica ni iki andi makuru atubwira ko uriya mudamu Julienne mu bana afite inkumi ko noneho Manuel ubwo yaba nawe yarageze roho aho acudika n'iyo nkumi gusangira umwana na nyina icyo kintu nicyo kishobora kuba cyaraserereje umutwe wa uriya mugore akavuga ati ni gute uyu mugabo yaba yarankuriye ibi ngibi akaba yarananyanduje none akaba atangiye no kumfatira n'umwana icyo kintu kirakomeye ubwo uwo mugore yabanye n'icyo kintu none nabwiye n'umugabo ati bacike urumva ducike tuve mu rwatsi kuba muri Uganda urumva bahunge nyibyo byose bitazamenyekana umugore acika umuryango n'umugabo acika umuryango bigendere bajye kuba mu bibi byabo n'ubwo burwayi bwabo ari iki ariko nta wundi muntu wakomerekeje none umugabo ubwo wakugira ngo abikore nk'uko babyumvikanye agatangira ahubwo akatotera n'umukobwa uwo mugore bivuga ko rero yarasigaye none ngo acuritse n'umukobwa w'umugore akamutwara kuri moto bikavuga ko n'abamuzi nyine nta kuntu baba batararyamanye amakuru rero akaba ariyo avuga ko rwose yateye uriya mugore umujinya w'umurandura nzuzi kugira ngo ajye kwica uriya mugabo ikindi kikibazo kugira ngo ajye kuri uriya mugabo banze bongere baryamane aze kumwica nyuma kuko ibyo yabitekerejeho cyangwa se kugira ngo aze kumwagaza aze kumubasha nabyo byashoboka umugore utanywa inzoga kugira ngo atinyuke ajye kwica uriya mugabo ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ariko uwo mujinya kuba uriya Manuel yarasamanyaga n'umukobwa we kandi bikarengana nako yagasabanya n'uwo mugore kandi akaba azi ko yaranamwanduje bikaba ari ikibazo hanyuma makuru none avuga ko n'uriya mugore ngo ashobora kuba none anatwite akaba yaramuteye n'inda bari mu vajya nyine bacike bava aho ngaho ariko kuko nta kuntu uvuga ngo wajya kuba uri mu rugo ubyarire mu rugo umugabo ataraguteye inda kuko bivuga ko nanone n'uwo mugabo bashobora kuba batari bakiryamana akavuga ati rero nzabyarira mu rugo ute mu gihe ntakiryamana n'umugabo avuga ati rero ducike tuve mu Rwanda tugende ariko Manuel akamubwira tuzagenda birangira n'amafaranga arabonye yo mu itsinda amubwiye ko yayoherereje mu rugo batakijyanye atazajyana nawe urumva umugore rero kugira umujinya uyu mujinya umuntu ari gukoresha byinshi bamwe batangiye kubabara uriya mugore rwose yego ntabwo tuvuga mu mabarire nyine ariko umwana umubabare wumva umujinya ukoresha ibintu bibi byinshi ibyo bintu by'abagore bo musambana mujya gutwita muzi ko mutakiryamana n'abagabo banyu ni ikibazo gikomeye kuko aho mu busanza simvuze ko ariko hazwi
aradushekeje ukuntu uwo mugore yarimo anyega undi mugore mugenzi we amuciye avuga ati nka kiriya kigore. Uwo mugore yamaze iminsi afunguwe, we yari yafungiwe ko yakuyemo inda. Amaze gukuramo inda polisi iramufata. Ni indi nkuru ntabwo twavuga amazina, ariko n'uwo mugore ona ibyo kuringaniza urubyaro kw'abagabo. Sinzi ukuntu babyita, ababizi murabizi. Umugabo nyine bakamufunga burundu. Umugabo baramufunze burundu kubera ko bamaze kugira abana babona mbese abana bako bahagije mu rugo. Umugabo ati kujya tugera kubyara rwose reka njye nifungishe. Kuko hari n'umuyobozi nyine kujya mu nyine abaturage babonere gukangura nyine abagabo kujya nabo bifungisha. Ngo ko abagore rega aribo bifungisha bonyine n'umugabo kuringaniza urubyaro n'umugabo nawe biramureba. Uri umugabo amaze kwifungisha nyuma y'igihe umugore yaje gutwita. Atwise ahora ntaho byazavugwa ko umugabo bamufunze kutabyara umugore yaba atwise ate. Ubwo rero yigira inama yo kujya gukuramo inda ayikuyemo. Uriya n'uwe ndeye niba ari nyina ngo mu nyenga cyane bari munsi y'inyenga se uko umugabo wabo uvuga bakuru barabuzi yaramenyekanye. Baramufata polisi irabafata. Imufata yakuyemo inda. Iyo wakuyemo inda rero uzi ko nyine urafungwa nyine. Baragiye baramufunga baramukatira amaramo igihe runaka muri gereza. Uwo munsi yashize rero baramufunguye. Hari ukuntu twari neza muri gereza niba ari imbabazi baguhaye n'iki ugataha ugasubira muri sosiyete nyarwanda. Yarafunguwe rero ngo ari mu rugo. Ubabanye neza n'umugabo we n'abana rwose nta kibazo. Ubwo uwo mugore wamunyuraga akavata ariko nkuriye koko arafunguwe aje agarutse hangaje ku gasozi arimo aridegembya azi n'amahano yakoze. Ntaciye kabiri none nende amahano akoze kurucira mu kaso rukajya gute rugatwara nyoko uyu Yuriana ambabare se uko mwibasira mu ijoro rya tugita igitaramo cya Pasika. Mu gitaramo cya Pasika yari yabyaye umwana muri batisimu unyumvire rwose igitaramo cya Pasika yabyaye umwana muri batisimu. Ibyo ni ibisanzwe nyine nk'umukristo wese. Ku cyumweru hari n'uwo twavuganye nawe wamuhaye lifuti n'umwana bagiye mu misa ya mbere. Baje mu misa ya mbere n'ubundi haramusanze ku cyumweru kuri Pasika. Birangira ayo mahano none ahita akora aya mahano. Ntabwo byoroshye. Gusa Imana ikomeze yegere umuryango, Imana ikomeze uriya mugabo ndetse n'abana. Basigaye barebwa gupfubye kandi bafite ababyeyi noneho icyo gikomere biriya bintu ni ibintu sinzi ukuntu wabyumva kuko nk'ubu abana kuva nyina bamufata bakajya kumufunga ntabwo abana barasubira ku ishuri. Umwana kujya ku ishuri bari gushengera bati dore wa mwana nyina yishe umuntu. Urumva ibintu tuba tujyana muri sosiyete, urumva igikomere abana baba basigaranye. Abana baba bifuza kuba bataba aho ngaho bavuga wenda uwaduha naho twimukira tukava ahantu ahantu nyine yagize ati yakoreye amahano umwana ku ishuri. Urumva ntibajya ku ishuri kugira ngo ajye ku ishuri bizasaba ko sinzi wenda tugomba kubafasha abana niba babahindura wenda n'ikigo bakabajya kujya ku kindi kigo cyangwa se simbizi, ariko birabagoye kugira ngo umwana ajye ku ishuri. Abandi bana bamuryariza za tedere wa mwana wa kanaka wa mwana wa mugore wabaza umuntu hari ibyo habikorwa bigahita byandika isura mbi umuryango wose sosiyete nyarwanda yose. Urumva abana bafite ibibazo. Ikiri ni uko nk'umukobwa umukobwa we mukuru yari afite fiance, ariko fiance inkuru zose akimara kuzumva yavuga ati reka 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 tuba umwana w'umwicanyi se wa murongoti. Yahise amubenga ku mugaragaro umukobwa yarabenzwe kubera icyo kintu. Biteye agahinda, birababaje birababaje, sinzi pe ntabwo mbizi ariko rababaje. Igihe kirageze ngo abantu twisubireho, abantu twongere twumve ko turi abantu. Urumva icyaha cya mbere wagiye urasambanye, umaze gusambana ukeze ko wanduye ugiye kwica, utegereje kwica, uranishe abantu bataye muri urwo rungabaga. Ni ikibazo gikomeye cyane by'imizi y'ibyaha bajya babivuga tukagera ko si imizi ibaze gusambana ukajya kushaka kuvanamo inda ukajya kwica wa ibute ukajya nubwo budehe bwose n'ibyo bintu byose birahanga bidasobanutse. Ni ukwihangana rero kugira ngo bose abanyabusaba twihangane ibyo bibi bihari nyine
Imana ibidukize, ariko twese tuzabigira mu ruhare nyine kugira ngo twongere twisubireho. Aha, ntabwo byoroshye. Turakunda cyane rero inkuru nk'izi, kuzivuga si uko wenda ari uko ziba zishimishije, ariko no kugira ngo abantu twikebure tujye tugaruke mu nzira nziza, tuzukane na Kristo wazutse watubambiwe, kugira ngo tuzarokoke tuzaronke ubugingo bw'iteka. Ndabashimiye rero, ndabakunda cyane, nongera mbasaba rwose mujye mufata ibiganiro byacu mu bihe abandi benshi hirya hatandukanye. Ubonye inkuru idasanzwe twageza ku Banyarwanda akayitubwira tukayitambutsa, nimero ni 0720661 1916. Ikindi ku Novo TV Rwanda online dufiteho filime nyinshi, hari amakomedi, hari filime zisanzwe, hari n'izindi filime tutaragiye gukina nyinshi. Wumva ufite impano yuko waza tugafatanya tugakina amafilime, tugakina n'izo komedi, ufite ubuhamya ushaka gutanga, ufite ikiganiro watanga, karibu rwose, turabakunda cyane. Mwari kumwe n'umukunzi wanyu, umunywanyi wanyu Nzevo, wamwita uko ushaka, wamwita Nzeyimana Evode, wamwita Big Nzevo, wamwita Dr. Nzevo, uko ushaka, ikikunyura. Intobo TV Rwanda online ni yanyu, turabakunda cyane. Ciao, ciao, abanyabusanza, ndabaramukije.